Holy Spirit, we thank you for your presence. turagushimiye mwuka wera kubera kubaho kwawe. Holy Spirit, we appreciate your presence. turishimiye kubaho kwawe hagati yacu. Speak to us. utuganirize. Bless us duhe umugisha through the word of God. binyuze mu ijambo ry'Imana. We want to disappear turashaka kubura so that you may appear. kugira ngo ari wowe ugaragara gusa. Glorify your name. reka izina ryawe Come and ry'icyubahiro. confirm that Jesus is ngwino on the uhamye ko throne. Yesu ari ku ntebe y'inganji. In the name of Jesus, mu izina rya Yesu we pray and believe. turasenze. Amen. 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 Thank you so much. murakoze cyane. So you will come back once we are muragaruka done nyuma with the word of God. y'ikibwirizwa turanyimana. I want you to take quickly these scriptures kambasabe tufate ibyanditswe vuba vuba because we will go through them. turi bubinyuremo. 2 Timothy Timoteyo wa kabiri chapter 1 igice ni cya mbere verse 7. umurongo wa karindwi. Revelation chapter 21 byahishuwe 21 verse 8. umurongo wa 8. Numbers 12 kubara 12 verse 3. umurongo wa 3. Proverbs 18 imigani 18 16. umurongo wa 16. Jeremiah chapter 1 Yeremiya igice ni cya mbere verse 6. umurongo wa 6. Judges 6 abacamanza 6 15. 15. Genesis 1 itangiriro igice ni cya mbere 21. 21. I repeat quickly. ndabisubiramo vuba vuba. 2 Timothy 1 7. Timoteyo wa kabiri igice cya mbere umurongo wa 7. Revelation 21 8. byahishuwe 21 Numbers 12 3. kubara 12 3. Proverbs 18 16. imigani 18 16. Jeremiah 1 6. Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 6. Judges 6 15. abacamanza 6:15. Genesis itangiriro 1 26. igice ni cya mbere umurongo wa 21. Amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. amashyi menshi ku mwami Yesu. Would you please appreciate your neighbor for coming? Tell him ese welcome wibutse in the gushimira house of the mugenzi Lord. wawe ko yaje akayicara hafi yawe. You are blessed. mubwira uti wahawe umugisha rwose. We are speaking about humility turimo kuvuga ku mutwe w'amagambo bijyanye no guca bugufi and its benefits, n'inyungu or bitanga the benefits of humility. cyangwa se inyungu ziva mu guca bugufi. So because of time, kubw'igihe gito I just want to remind you ndashaka kubibutsa that yesterday ko ejo we said that to be humble twavuze ko kugira ngo uvuge ngo is uciye to allow bugufi God to take over ni ukwemerera Imana ikaganza and to do things His way. ukayemera ko ikora ibintu mu buryo When bwayo. you know that you have the power to do it your own way. nubwo wari uzi ko ufite imbaraga n'ubushobozi bwo gukora ukuntu ubishaka. We said humility twavuze ko guca bugufi is the correct estimation of yourself ni ikigero gikwiriye wowe ufite in the light of the knowledge of Christ Jesus. umurikiwe n'ijambo ry'Imana, Ceasing to live by yourself, but you live for Christ. ukarekeraho kubaho ku bwawe ukabaho ku bwa Kristo. We said humility twavuze ko guca bugufi is a total dependence on God and upon His ni word. ukwiyegurira wese Uwiteka Imana n'ubushake bwayo. Humility guca bugufi is giving glory to God for what He does. ni uguha Imana icyubahiro ku by'igukorera. So today uyu munsi we want to talk about what humility is not. turavuga ku cyo atari cyo guca bugufi. What humility is not. turavuga ku by'abantu bita ngo ni guca bugufi kandi atari byo. Why do we want to talk about what humility is not? kuki dushaka kuvuga ku by'abantu bita guca bugufi kandi atari byo?
The Bible says, Bibiliya iravuga ngo if we humble ourselves, ngo nitwicisha bugufi God will lift us at the due or the right time. Imana izatuzamura mu gihe gikwiriye. So we say that it is the will of God for us to be blessed, for us to experience the glory of God. Twavuze ko ari ubushake bw'Imana ko duhabwa umugisha tukabona ubwiza bwayo mu buzima But bwacu. only if we humble ourselves. Ariko ibyo bibaho gusa iyo umuntu yabashije guca bugufi. So sometimes you can think that you are humble and you are not. Hari igihe rero wibwira ngo uciye bugufi kandi ubundi And udaca when bugufi. time will come for people to be promoted, you will not be promoted. Kandi igihe nikigera cy'abantu kuzamurwa ugasanga we ntago wazamuwe. Because what you thought you were living like humility was not. Kubera ko wibwiraga ko uca bugufi kandi mu by'ukuri atari byo. Amen. Amen. So number one, Icyambere, humility is not shyness or timidity. guca bugufi ntabwo ari ukugira amasoni no gutinya. Humility is not shyness or timidity. Ntabwo ari ukugira isoni no gutinya. If you read the Bible in 2 Timothy Dusoma Bibiliya muri Timoteyo wa kabiri 1:7, igice cya mbere umurongo wa 7. Bible says God has not given us a spirit of timidity. Bibiliya avuga ngo kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba. God has not given us a spirit of timidity or a coward spirit. Uwiteka Imana ntabwo yaduhaye umwuka w'ubwoba cyangwa se w'ubugwari. But it is a spirit of power. Ahubwo ni umwuka w'imbaraga. And when you read Revelation 21:8, Iyo usomye mu byahishuwe 24:8, it says that the cowards will not enter the kingdom of God. biravuga ngo abanyabwoba n'abatizera ntabwo bazinjira mu bwami The bw'Imana. coward will not enter the kingdom of God. Ibigwari ntabwo bizinjira mu bwami bw'Imana. So what is timidity? Ubwoba ni cyangwa se gutinya It tinya. is the lack of courage, Ni ukubura gushira amanga, the lack of confidence. kubura icyizere muri wowe. It is the lack of self-assurance. Ni ukubura kugira icyizere muri wowe. Timidity, it is always characterized by the fear of challenges. Amasoni cyangwa se gutinya tinya bigaragazwa n'umuntu utinya guhinyuzwa cyangwa se ikintu kimuhinyuza. Timidity is a battle fatigue spirit. A battle fatigue spirit. Uwo mwuka w'amasoni no gutinya ni nk'umwuka wo kunanirwa. It is also the fear of rejection. Ni ugutinya ko abantu bagutererana Because of your faith. kubera kwizera kwawe. You fear to be rejected because of your faith. Uratinya ko abantu bagutererana kubera kwizera kwawe. You say in yourself, Uribwira, I don't want to be so much Christian. ntabwo nshaka gukabya mu bukirisitu. I don't want to be so much spiritual. Ntabwo nshaka kugaragara cyane nk'umunyamwuka. That is not humility. Ibyo ntabwo ari uguca bugufi. That is being ashamed to testify your faith. Ibyo ni ukugira isoni zo guhamya kwizera kwawe. It is being ashamed to testify about our Lord Jesus Ibyo ni Christ. ukugira isoni zo guhamiriza umwami wacu Yesu Kristo. We have not received the spirit of timidity. Ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba, But it is a spirit of power. ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga. To be too much Christians. Tukwiye gukabya mu bukristo bwacu. You must even exaggerate to be a Christian. Rwose tugakabya bikamenyekana. You don't need to be ashamed Ntukwiye kubigirira isoni wherever you are. aho waba uri hose. Where you are doing your career. Waba uri mu kazi kawe ukora buri munsi, Or where you do your business. cyangwa se aho ukorera ibyashara byawe, Where you are in the university. cyangwa se aho wiga muri kaminuza, In your family. mu muryango wanyu. You don't need to be ashamed Ntabwo ukwiriye kugira isoni zo kwizera kwawe, of who you are. uwo uri we, Of the gospel of Jesus Christ. cyangwa se kugira isoni ubutumwa bwiza bwa Kristo. Like the apostle Paul says, Nk'uko Pawulo intumwa bivuga, I am not ashamed aravuga ngo ntabwo mfite isoni of the gospel of Jesus Christ, z'ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu Kristo, because it is power ngo kubera ko ni imbaraga for the salvation of anyone who believes. kugakiza kuwizera wese. So you need to have confidence, Ukeneye rero gushira knowing amanga that the gospel that you have, kubera ko uvuga uti agakiza mfite it has power gafite imbaraga to give solutions to problems that people have. kazana ibisubizo ku bibazo abantu bafite. Because wherever you are, Kubera ko aho uri hose people have issues.
abantu bafite ibibazo They bitandukanye, have problems. bafite ibintu bibahinyuza, And you have the gospel, wowe rero ufite which ubutumwa is the bwiza power of God kandi nizo mbaraga z'Imana for the healing kugira ngo abantu of bakire, whoever can believe, uwizeye wese for the deliverance kugira ngo umuntu of abohoke whoever can believe. yabyizeye. You have power. Ufite izo mbaraga, So don't go back. rero wikwisubiza Don't inyuma, have that kind of spirit. reka kugira uwo mwuka w'amasoni no gutinyatinya, A coward spirit. umwuka w'ubugwari. In French we call it lâcheté. Ni uburwari rwose mu Kinyarwanda, Être lâche. kuba uri ikigwari. Dieu n'est pas un Dieu de lâche. Imana si Imana y'ibigwari. En Lingala on dit bayuma. Mwiringara bavuga ngo ni uko avuze. Ok. Je crois qu'il a donné la bonne interprétation. Même si tu ne connais pas ce que Yuma avait dit, dis seulement à ton voisin, ne sois pas un Yuma spirituel. Kira mugenzi wawe n'umutaziringara ntuzabe ikigwari. Usikuwe yuma. Amen. Amen. So, that is what we call timidity Ibyo nibyo twita ubugwari or cyangwa se isoni, shyness. kugira isoni. So, if you are living in such a kind of life, Niba ubayeho ubuzima bumeze butyo, don't say, ntukavuge uti I am so humble ngo ni uguca bugufi, and I don't want people ntabwo nshaka ko abantu to know that I am so deeply involved in spiritual life. bakwiye kumenya ko nishoye mu bintu by'Imana n'umwuka cyane. I want to respect people. Nshaka kubaha abantu, I don't want to offense them with these things of Jesus. sinshaka kubahutaza n'ibintu bya Yesu. So this is the time to do work. It is not to talk about Jesus. Iki ni igihe cyo gukora akazi, ntabwo dukwiye kuzanamo Yesu. People are talking about anything, anywhere, at any time. Abantu bavuga ibyo bishakiye aho ariho hose, umwanya Why uwo ari wo should wose. you be ashamed to talk of that wonderful name, the name of Jesus Christ? Kuki wowe wagira isoni zo kuvuga izina ritangaje rya Yesu? You don't know how many lives you can save just by talking about Jesus Christ. Ntabwo wamenya abantu wabasha gukiza kubera Some kuvuga iryo zina people gusa rya Yesu. will remember you saying, I have been saved because of that sister. Abantu bashobora kuzakwibuka bavuga ngo jyewe nakijijwe I kubera received kanaka, my healing. ngo nakiriye gukira, I received my total restoration nakiriwe gusanwa kuzuye because of that sister. kubera uriya mushiki wacu. So don't be ashamed of Christ. Rero ntukagirire isoni Yesu. Talk about Christ in the morning. Talk about Christ at noontime. Vuga Yesu mu Talk gitondo, about umuvuge saa Christ in sita, the evening. umuvuge na nimugoroba. Wherever you are, Aho uri hose, let Jesus be in the center of everything. reka Yesu abe ishingiro by'ibyo ukora byose. Amen. Amen. Number 2, Icya kabiri, humility guca bugufi is not being a doormat. ntabwo ari kutagira icyo ukora, kumera nkaho utagira icyo ukora mbega cyangwa se. Humility is not being a doormat. You know a doormat? Ni nk'umuntu usinziriye mbega utafite icyo gukora. Ce petit tapis là que vous mettez à l'entrée de votre porte. Doormat. Not dormant, a doormat. Agasambi gatoya bashyira imbere y'umuryango. Wimera rero nk'agasambi bashyira imbere y'umuryango gatoya. Amen. Amen. Kila mtu anakuja na matope yake anaacha. Buri wese araza n'ibyondo bye akihanaguza kuri ako gasambi. You are moving anywhere, everywhere. Aho ujya hose ni ukugenda kose. And when you come there, Iyo ugarutse you leave everything there. imyanda yose wazanye mu nkweto zisiga aho ngaho. That is not humility. Ibyo ntabwo ari uguca bugufi. If you read Numbers, Iyo usomye mu kubara chapter 12, 12 verse 3, urahera ku murongo wa 3. the Bible says, Bibiliya avuga ngo Moses was a very humble man of God.
kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza. He was humble more than anyone else in his generation. Yaraciye bugufi kuruta abantu bose mu rungano rwe. But he did not allow people to joke with the work of God. Ariko ntabwo yigeze yemera ko abantu bakina n'umurimo w'Imana yarashinzwe. He did not allow people to joke around sacred things. Ntabwo yigeze yemera ko abantu bakinira ku bintu byejejwe He did not bimushinzwe. accept people to blaspheme the name of God. Ntabwo yigeze yemera ko abantu batuka izina ry'Imana. So to say I am humble Kuvuga ngo nciye bugufi is not to be a doormat. ntukuye kuba insina ngufi, ntukuye kubemera ko abantu bakugira ku gasambi kari imbere y'umuryango. People are playing, Abantu bakinisha byinshi, joking batera urwenya mu buryo bwinshi. with sacred things, with the name of your God. Hari igihe bakinisha ibintu by'Imana, And you are there, wowe uri aho you don't say anything. nta kintu uri kuvuga. I am humble. Kuvuga ngo nciye bugufi. What kind of humble are you? You are not able to defend the name of your Ubwo se God. uciye bugufi utabasha kurengera izina ry'Imana yawe wizera. David said, Dawidi yaravuze ati, who is this guy insulting the name of the Most High? uriya mugabo ninde utuka izina ry'Imana nzima? I am going to challenge him. Ngiye kumuhinyuza. When you try to compare Moses with the priest Eli, Iyo ugereranyije Mose n'umutambyi Eli, you will see the difference. uzabona itandukaniro. Eli He had sons, yari afite abahungu. and these sons, Abahungu be they did not have any respect for sacred things, for spiritual things. ntabwo bubahaga ibintu byerejwe Imana cyangwa se ibintu byatambiwe Imana. And the Bible says, Bibiliya iravuga ngo because they were sons of the priest, kubera ko ngo bari abahungu b'umutambyi, they thought that they have right to come in the temple bibwiye ko bafite uburenganzira bwo kuza to mu take offerings ihema ry'ibonaniro bagafata ibintu and use it amaturo the way they want. bakabifata nk'uko bashatse. They were even taking women in the temple, Bajyaga bazana abagore laying mu with nzu y'Imana, women in the temple. bakaza gusambanya abagore mu nzu y'Imana. And because of that, Kubera ibyo they put their father in trouble. bateje ibibazo se. And why did God punish the father? Igihe Imana yahannye se wabo, Because ni ukubera ko he allowed it to happen. ni uko atigeze abacyaha. He was like what I call a doormat. Watoto wako wanakuja na uchafu wanakuachia. Yemeye ko And you ahinduka say, aho gasambi because I am bakuraho imyenda. pastor, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, I don't care. What kind of Christianity is that? Ukavuga uti jewe nta kintu ndi bubwire umuntu narikijijwe What nta kind of kibazo. humility Wowe is so uciye that? bugufi mu buryo bwo ngubwo kweli. Amen. Amen. It is like someone is coming, slaps your wife Ni nkuko umuntu yaza agakubita urushyi umugore wawe in your presence, uhari, slaps your children agakubita inshyi abana bawe in your presence, uhari, and because you are too humble, kubera ko uciye bugufi cyane you just look at him. ugatuza, Amemaliza kuwachapa, kandi yamaze kubakubita and when he has gone, yagiye, you come and say, oh ukaza dear, ukavuga uti yo I am so sorry. yo sorry rwose bambe, If I am your wife, njyewe ndi umugore wawe I will slap you. nawe nagutera inshyi. That is not humility. Ibyo ntabwo ari uguca bugufi. Mimi natembea na mke wangu Njyewe ngendana n'umugore wanjye kwa njia, mu muhanda, and you are coming, wowe ukaza naanza kumslap, ugatangira kumukubita inshyi, and I am there. nkaba ndaho I ndebera, am pastor full of the Holy Spirit, kavuga ati ndi umushumba wuzuye and umwuka very wera, humble more than Jesus uciye bugufi Christ. kurenza Yesu. So do whatever you want. Kora ibyo ushatse, Unacheza uri gukinisha umuriro, hata kama wewe ni, I don't know, you are like Goliath, nubwo waba uri nka Goliyati we will fight. tuzarwana. If you are more strong than me, Nundusha imbaraga utachukua hata mawe ndafata ibuye to defend my wife. kugira ngo ndengere umugore wanjye. Some people, they don't understand what is happening. Niba abantu batumva ibyo biri kubaho ngaho, C'est lui qui ne sait pas prendre soin de ceux de sa maison. utazi kwita kubo mu rugo iwe, Il est plus pur qu'un païen. ni mubi kurenza abapagani. C'est toi qui dois protéger ta Ni femme. wowe ugomba kurengera C'est toi qui umugore dois wawe, protéger tes ni enfants. wowe ugomba kurinda Écoute ce abana que la bawe. Bible dit. Umva icyo Bibiliya ivuga. Marie,
mugabo aimez vos femmes kunda umugore wawe comme Christ a aimé l'église nk'uko Kristo yakunze et itorero s'est livré pour elle. araryitangira. Es-tu prêt à te livrer pour elle? Witeguye Si tu n'es pas prêt kumwitangira? à te livrer pour elle, donc, Ni- ça veut dire niba- que tu ne niba l'aimes pas. niba utiteguye kumwitangira ntumukunda. Et qu'est-ce que Christ fait? Kristo akora iki? Si on vient m'attaquer, Iyo baje kundwanya, Christ ne va pas laisser les choses comme ça. Kristo ntabwo arebera ngo areke ibintu bimere gutyo. Tu me touches, tu touches Christ. Iyo unkozeho uba ukoze kuri Kristo. Tu me touches, tu touches les intérêts de Christ. Iyo unkozeho uba ukoze ku nyungu za Kristo. So, humilité Rero guca bugufi ne veut pas dire ntabwo bisobanura accepter que quelqu'un vienne toucher à tes droits et tu le laisses, tu dis, je suis humble. kwemera kuba insina ngufi ngo abantu baze Ça, ce n'est pas l'humilité. Ibyo ntabwo ari uguca bugufi. Ça, c'est ce qu'on appelle la stupidité. Ibyo babyita ubucucu. Oh, in English, we say you are slow of mind. Mu cyongereza bavuga ngo So, do not ibitekerezo byawe biri confuse. hasi. Ntukitiranye. Do not confuse humility with stupidity. Ntukitiranye guca bugufi n'ubucucu. Amen. Amen. Sisi kama watoto wa Mungu, Twebwe nk'abana b'Imana, if the enemy is standing against us, iyo umwanzi aduteye, our God will appear Imana yacu iragaragara to defend us. kugira ngo iturinde, So it iturwanirire. is the same. Ni nako bimeze. You are the one to protect those who are under your Ni responsibility. wowe ukwiye no kurwanira abantu ushinzwe. I am humble. Ciye bugufi. Your brother, Muvandimwe your wawe, sisters, mushiki wawe, your cousin, babyara bawe, and some very complications, relations. n'abandi bantu mufite icyo mupfana cyakure. You know those kind of relation. This one, when you want to introduce him, is the son of the son of the son of my other cousin. You know those kind of relations. Murabona wa wundi mufana n'ikintu wajya kumuvuga avuga ngo uyu ni umuhungu wa And even that person mubyara wanjye From far, he has the right ya kuja kwako wakure cyane akazi and wawe start insulting your wife. agatangira gutuka umugore Can wawe, even touch and beat your wife. agakubita n'umugore wawe, Anagonga watoto wako. agakubita And inkonje you are there abana full of the bawe. Holy Spirit and Uraho very humble. ngaho uciye bugufi wuzuye umwuka You we, don't react. ntugize icyo ukora. Number 3. Icya gatatu, Humility guca bugufi is not complex of inferiority. ntabwo ari kumva urutwa n'abandi. It is not Kwishyira putting hasi yourself buri gihe. down Si in ukwishyira front, hasi buri gihe in front of your siblings. ukumva abavandimwe bawe bari hejuru yawe, wowe kwishyira inyuma buri gihe. Humility is not complex of inferiority. Guca bugufi rero ntabwo ari kukwishyira hasi cyangwa se It is kwishyira not inyuma, putting yourself down kwitinya no kwishyira inyuma, in front of your siblings. wigereranyije n'abandi muvukana cyangwa se abavandimwe bawe. Genesis chapter 1. Itangiriro igice cya mbere, The Bible says, verse 26. Bibiliya iravuga, Then God said, maze Uwiteka aravuga ati, let us make man in our image, reka tureme umuntu ase according natwe, to our likeness. arebe mu ishusho yacu. Your value Agaciro kawe does not depend on what you have and what you do not have. ntabwo gashingiye ku byo ufite n'ibyo udafite. I want to repeat that. Ndashaka kubisubiramo. I say your value in society Agaciro kawe mu muryango does w'abantu not depend on what you have and what you do not ntabwo have. gashingiye, ntabwo gahabwa n'ibyo ufite cyangwa ibyo udafite. Your value depends Agaciro kawe on the image of God that is in you. gashingiye ku ishusho y'Imana iri muri You wowe. have been created in the image of God. Waremwe mu ishusho y'Imana. God is the one who said, Imana niyo yavuze iti, let us make man in our own image. reka turemwe umuntu mu ishusho yacu. Either you are white, Waba uri umuzungu, or you are black, waba uri umwirabura, or you are American, waba uri umunyamerika, African, Europeans, or I don't know. umunyafurika, umunyaburayi, simbizi. Whether you went to the university Waba warize kaminuza or you did not, cyangwa utaragezeyo, you are rich uri umukire or you are not rich. cyangwa uri umukene, All of us
twese we are the same turi bamwe in the eyes of the Lord. mu maso y'Imana. That's why Niyo mpamvu you as a child of God, wowe nk'umwana w'Imana, when you understand your spiritual identity in Christ, iyo wasobanukiwe you should akamero kawe not muri Kristo, live with what we call complex ntukwiye kwisuzugura, of inferiority. ntukwiye kwisuzugura. When you are somewhere, uri ahantu you feel like you are not of the same level of these people. ukumva aba bantu ntimuri mu kigero kimwe, ukumva ntawe utari You umuntu, don't want to express yourself ukumva ntiwatanga igitekerezo release your cyawe idea. ngo utange ibyo wiyumvira, because you feel kuko wumva like I am down. usa nkaho uri hasi y'abandi. I am not of their level. Ntabwo ndi ku rugero rwabo, I don't belong to their class. ntabwo ndi mu rwego rwabo. That is complex of inferiority. Ibyo ni ukwisuzugura, It is not humility. ntabwo ari uguca bugufi. You need to understand this. Ukwiye kubisobanukirwa ibyo. Some people, Hari abantu sometimes they do things in life and they make some choices not because it is coming from them, but because of the complex of inferiority. hari ibintu abantu bajya bakora cyangwa se amahitamo bagira batayatewe nuko ibyo bintu ari byo bashakaga koko, ahubwo babitewe nuko bisuzugura. I didn't want to marry this woman, Akavuga ati ntabwo nashaka kurongora uriya mugore, but you see she is the sister of my boss where I ariko am working. urabona ni mushiki wa boss wanjye, nta kundi nari kubigenza. That's why I accepted Niyo her. mpamvu namwemeye. That is complex of inferiority. Ibyo ni ukwisuzugura. You know, I am a Christian. Murabizi ndi umukristo, I don't take beer or alcohol. ntabwo njya nywa byeri cyangwa agahiye. But you see, in that meeting where we went, Ariko kubera nagiye muri iriya nama, my boss was there. umuyobozi wanjye akaba yari ahari. So imagine my boss is taking beer and I'm Wibaze not taking. umuyobozi it wanjye will appear anywa like something byeri, I njyewe don't have respect my siyinyweye, beer. birasa and nkaho my ntamwubashye. boss. That's why I took beer. Niyo mpamvu nanyweho gake, And I think God will understand that. kandi ndibwira ko Imana iri bubyumve. Your boss Umuyobozi wawe is your boss ni umuyobozi wawe because of the work. kubera akazi, He's not the boss of your life. ntabwo ari umuyobozi w'ubuzima He's bwawe, not the boss of what you eat. ntabwo ari umuyobozi w'ibyo urya, He's your boss at your workplace. ni umuyobozi ku kazi. Your boss is not the boss of your wife. Ntabwo ari umuyobozi w'umugore wawe, Your boss is not the boss of your children. nta nubwo ari umuyobozi w'abana bawe. He cannot come and command your wife the same way he commands you at your workplace. Ntabwo yaza ngo atange amabwiriza mu rugo rwawe nk'uko yatanga ku kazi kanyu. If we don't understand that, Niba tudasobanukiwe ibyo, we will live with complex of inferiority. tuzakomeza kubaho twisuzugura. I was not called to do this. Abazi ngo ntabwo nashoboye gukora biriya, I did it because of my nabikoze boss. kubera umuyobozi wanjye. Listen, Umva, all of us twese hamwe in the society, mu buzima bw'abantu we cannot live at the same level. ntabwo twaba ku rugero rumwe twese. We will have those who are leading. Hazabaho abayobora, We have those who are being led. hazabaho abayoborwa, And we will have some kind of hierarchy at different levels. tuzagira inzego zitandukanye z'ubusumbane. That is just for the organization of that company. Ibyo ni ukubera gahunda y'ikigo runaka umuntu akoramo. The person who is your boss today, Umuntu ukuyobora uyu munsi, in the same company, you can also become his boss tomorrow. nawe ejo wazamuyobora ntawe ubizi. Are we together? Turi hamwe, You can also become his boss tomorrow. nawe ejo wazamuyobora ntawe ubizi. Or if you leave that company, Cyangwa se niba uvuye muri icyo kigo, he will never see you in somewhere passing and say, hey, wewe, kuja up and continue commanding you. ntabwo umuyobozi yakubona utambutse avuga ngo ngwino hano Because ngutegeke. you are out of that system. Kubera ko wavuye mu kigo Now you are yayoboraga, serving in another company. wagiye mu kindi kigo. Now you need to understand. Rero ukwiye gusobanukirwa, Hata kama wewe ni boss, nubwo wowe waba uri you are umuyobozi leading other people. urimo kuyobora abantu, Don't have what we call complex of superiority. ntukishyire hejuru You think that to be in position, ngo wumve ko kujya muri uwo mwanya you want to show them who you are. biguhaye uburenganzira bwo kubereka uwo They uri we. must feel that you are the boss. Ushaka kubatsikamira no kubereka ko They uri must feel igitangaza, that you are the leader at that place. werekane ko ari we muyobozi gusa. No, you are not a leader so that we may feel that you are a leader. Ntabwo wabaye umuyobozi kugira ngo twumvishe ko uri umuyobozi. You are a leader to make things work well. Uri umuyobozi kugira ngo ahubwo ibintu To bigende put neza, order in what we are doing.
niba turi gukora ibyo tugomba gukora so that one day we can say we thank God for this brother. nugira ngo tuzavuge tuti turashima Imana kuri uyu Since he has muvandimwe been leading us, kuva yatuyobora at least we are going somewhere. turabona hari aho twerekeza But you are not in power or in position ariko ntabwo ufite ubwo buyobozi to use complex of superiority. kugira ngo wumve uri hejuru y'abandi I am your boss. ngo ubabwire uti reka ndi umuyobozi wanyu And I'm telling you to marry my cousin, you will refuse. nakubwiye kurongora mubyara wanjye waranze No, you are my boss for the job. nibyo koko uri umuyobozi mu kazi You are not the boss of my life. ariko ntabwo uri umuyobozi w'ubuzima bwanjye You are not the boss of my future, my destiny. ntabwo ari wowe ushinzwe ejo hazaza hanjye cyangwa What is icyerekezo putting cyanjye us together right now? It is just that job. icyaduhuje hano ni akazi gusa Once it is done, nikarangira I will not be under your responsibility. ntabwo nzaba ndi mu nshingano zawe So rwose. why should I destroy my destiny because of a short moment that we are working together? kuki ushaka kwica ejo hanjye hazaza kubera umwanya mutoya dukoranye Amen. amen So humility guca bugufi is not complex of inferiority. ntabwo ari ukwisuzugura Amen. amen Tell your neighbor, bwira uwo uri hafi yawe mwisharanye you are a child of God. uturi umwana w'imana Live like a child of God. uzabeho nk'umwana w'imana Don't live with complex of inferiority. ntukisuzugure Number 4, icya kane it is number 4, I think. Icya gatanu, guca bugufi Is not the fact of degrading yourself. ntabwo ari ukwisubiza hasi When you know that you have a talent, iyo uzi ko ufite impano you have a gift, ufite impano wahawe n'uwiteka but you avoid people to know that you have it. ariko ugashaka guhishahisha iyo mpano Humility guca bugufi is not the fact of degrading yourself. ntabwo ari ukwisubiza hasi When you know that you have a talent, iyo uzi ko ufite impano a gift, yes impano and you don't want people to know that you have it, ukaba udashaka ko abantu babimenya ukayihisha that is what we call killing your destiny. ibyo tubyita kwica icyerekezo cyawe Tell your neighbor, bwira mugenzi wawe uti if you have a gift, niba ufite impano tell your neighbor, if you have a gift, bwira mugenzi wawe uti niba ufite impano tell me if you have some abilities, niba hari ubushobozi budasanzwe imana yaguhaye we will know that you have them. tugomba kumenya ko ubifite And when we will discover that you have kandi it, nitumara kumenya ko ubifite don't tell us I don't have anything. ntukatubwire ngo ntacyo ufite Because kubera ko to be humble guca bugufi is not humiliation. ntabwo ari ugucishwa bugufi I want to repeat. ndashaka kubisubiramo Humility kwicisha bugufi is not humiliation. ntabwo ari ugucishwa bugufi And it is not the will of God to humiliate you. nta nubwo ari ubushake bw'imana ngo imana It is not the will of God to Igusuzuguze. humiliate us. ntabwo ari imana ikorera mu bijyanye no kudusuzuguza Because humiliation kubera ko gucishwa or bugufi to humiliate someone cyangwa se gusuzuguza umuntu is runaka to reduce him ni ukumugabanyiriza to agaciro a lower position. ni ukumushyira ku rwego rwo hasi It is to reduce him ni ukumugabanyiriza ku gaciro afite to a lower level ukamushyira ku rwego rwo hasi in the eyes of others mu maso y'abandi to make him ashamed. kugira ngo umukoze isoni I n'ikimwaro don't think that God has that plan for you ntabwo nibwira ko imana ifite uwo mugambi to rwose humiliate you kugucisha bugufi no kugusuzuguza in the eyes of others mu maso y'abandi bantu to make you ashamed. kugira ngo igukoze That is isoni not the will of God. ibyo si byo imana The ishaka Bible says, bibiri iravuga ngo I know the plans that I have formed for ngo you. nzi ibyo nibwira nzabagirira Plans to give you hope and future. ngo ni imigambi yo kubaha ibyiringiro Not by'ejo to hazaza harm you. ntabwo ari ukubagirira nabi Not to humiliate you. ntabwo ari ukubasuzuguza So if humiliation is coming from God, niba gucishwa bugufi bivuye ku Uwiteka it means God is punishing you bivuga ngo imana irimo kuguhana to correct you, kugira ngo to igukosore take you back in the right kugira ngo way. igusubize mu nzira But ikwiriye it is not the will of God ariko si ubushake to bw'imana humiliate his children. gusuzuguza abana bayo So
when we are talking of humility, iyo turimo kuvuga guca bugufi it is not the fact of degrading yourself. ntabwo biba bivuze rero And gusubizwa it is hasi not the will of God to degrade you. ntabwo ari ubushake bw'Imana The will of kugusubiza God hasi is to promote you. ubushake bw'Imana ni ukukuzamura So when you have a talent, iyo ufite impano you cyangwa have a talent, gift. ukaba ufite impano Don't hide it wiyihisha and say, I don't want people to know that I am able to do this and this because I am so uvuge ngo humble. ntabwo nshaka ko abantu bayimenya ko nshobora gukora biriya cyangwa biriya That is not humility. ibyo ntabwo ari guca bugufi Proverbs 18, imigani 18 16. umurongo wa 16 The Bible says, Bibiliya iravuga ngo a gift opens doors. impano ikingura imiryango A gift opens doors. impano ikingura imiryango For a man, ku bw'uwo muntu it brings him before the great. bimugeza kuba imbere y'abakomeye In other words, it makes ways. mu yandi magambo bimucira inzira It ushers the person in the presence of great men. bikamuherekeza bikamugeza mu maso y'abakomeye The exercise of your gift gukoresha impano wahawe can take you in the presence of great people. bishobora kukugeza ku bantu imbere y'abantu bakomeye Your gift impano can take you before presidents of nations. yagutwara imbere y'abayobozi b'ibihugu Your gift impano wahawe can take you in the presence of great organizations. ishobora kugeza imbere y'abayobozi b'ibigo In bikomeye everyone and each of us, buri wese muri twebwe God has put what we call gift and talent or some kind of abilities. hari impano cyangwa se ubushobozi budasanzwe Imana yagushyizemo So the problem is not only to know that I have a gift, rero ikibazo si ukumenya gusa ko ufite impano but it is also to exercise it. ahubwo ni no kuyikoresha Because if you read the French version, iyo usomye mu myandikire it y'igifaransa says, haravuga ngo l'exercice de ton don gukoresha impano va wahawe te faire asseoir à table avec les grands. bizakwicarikanya n'abakomeye I want to tell you this. ndashaka kubibabwira ibi ngibi God is calling you to sit on table with great people. imana iguhamagariye kwicara n'abakomeye I said God is calling you to go to another level. navuze ngo imana iguhamagariye kugera ku rundi rugero It is the will of God to promote you. ni ubushake bwayo kukuzamura During your life in this world, mu buzima bwawe kuri iyi si you will not remain at the same level. ntabwo uzakomeza kuba ku rugero rumwe You will not remain at the same kind of life. ntabwo uzakomeza kubaho mu buzima budahinduka God is going to take you somewhere. imana hari ahantu izakugeza God is going to lift you up. imana hari ahantu izakuzamura People will know that you are serving a living God. abantu bamenye ko ukorera imana nzima But for God to do that, ariko kugira ngo imana ibikore He will use your gifts. ishobora gukoresha impano He wahawe will use your talent. ikoresha itareno He yaguhaye will use abilities that He has given to you. ikoresha ubushobozi budasanzwe That's why yagushyizemo you don't need to say, because of humility, I don't want people to discover what I niyo have. mpamvu udakwiye kuvuga ngo kubera uguca bugufi kwanjye You sinkwiye kwemera ko bamenya impano nahawe must discover your gifts. ngo ntabwo ushaka ko abantu bavumbura impano wahawe You must discover in which domain you are gifted. ukwiye kumenya impano wahawe iyo ariyo ni ikintu wahamagariwe And that gukora is my prayer for you this iryo evening. niyo sengesho ryanjye uyu mugoroba I none pray for the Holy Spirit to open your eyes ndasenga imana ngo igukingura amaso and discover who you are. maze wisobanukirwe Discover the potentiality that God has put in you. maze unasobanukirwe ubushobozi imana Because yagushyizemo that is what is going to make the difference. kuko ibyo nibyo bizagaragaza itandukaniro ku If you buzima bwawe don't discover, nutabasha gusobanukirwa iyo you mpano can live in this world like anyone else. ushobora kuzaba muri ubu buzima hano ku isi nk'uwo ari we wese So it is very important rero ni iby'ingenzi cyane for you to discover kuri wowe kumenya gusobanukirwa who you are, uri we what you have been called for, icyo wahamagariwe what God put in you even before He formed you in the womb of your mother. icyo imana yakuremeye mbere y'uko uba urusororo mu And ndama the wawe exercise of that gift kandi iyo mpano wahawe uyikoreshe is what will take you very far. ni nabyo bizakugeza kure Tell your neighbor, bwira ukwicaye hafi aho you are gifted. ufite impano Do you know your gifts? ese impano yawe urayizi Do you know what God has put in you? ese uzi imana yagushyizemo Tell him, mubwire touch him, tell him, Mukoreho gato, I mukoreho pray gato. for you ukavuga uti so that the Holy Spirit ndasenga kugira ngo umwuka wera may help you agufashe to discover usobanukirwe
David, dawidi do you know how he got into the royal palace? uzi ukuntu yageze mu nzu y'ibwami? Just because of the gift of singing, playing instruments. kubera ko yari afite impano yo gucuranga ibikoresho by'umuziki. And someone said, umuntu umwe yaravuze ati, I know ndabizi a young boy umusore called David. witwa dawidi, If we call him, nitumuhamagara he will come and he will play instruments. azaza ducurangire You will ibikoresho, be set free from this evil spirit. maze uwo mwuka mubi kuveho. And because of the gift, kubera iyo mpano they went, started looking for him. bajya kumushakisha. I said, God has already put something special in you. baramubwira ati, imana hari ikintu yagushyizemo kidasanzwe And we need it. kandi turagikeneye. The world need it. isi iragikeneye, Families need it. imiryango iragikeneye, Companies need it. ibigo biragikeneye. And one day, umunsi umwe they will discover bazavumbura, and they will come bazaza to look for you. bagushake. You will be the only person to give answer to that issue. uzaba ari wowe wenyine ufite igisubizo kuri icyo Because kibazo, of that unique thing that God has put in you. kubera icyo kintu cyitwa impano imana yagushyizemo. Today, people, they don't know you are the son or the daughter of who. uyu munsi abantu ntabwo bazi ko uri umwana wa They kana, don't talk about you. They don't even mention your name. ntibajya bakuvuga, ntibazi n'izina ryawe. But there is a day that is coming. ariko hari umunsi uzaza, There is a day that is coming hari umunsi uzaza that they will be asking other people, bazaba babaza abandi whose son is this? bati, uriya ni umwana Whose wande, daughter is this? uriya ni umukobwa wande. They will know you bazakumenya because of the gift that God has put in you. kubera impano imana yagushyizemo. So don't hide your gift, wihisha rero iyo mpano, because that is what is going to take you to another level. kuko niyo izakugeza ku rundi rwego, That is what is going to promote you to another level. ni nayo izakuzamura ku rundi rwego. So because of time, kubera igihe gisigaye gito, let us go to number 5. reka tujye kuri We will end up from there. cya gatanu, niho turi burangirize. Humility guca bugufi is not having a lower opinion of yourself. ntabwo ari kwisuzugura, It is not having a low self-esteem. kuba utifitiye icyizere. In other words, humility is not the underestimation of yourself. mu yandi magambo, kutigirira icyizere ntukabyitiranye no guca bugufi. Underestimation of yourself still the same with what I call stupidity. kutigirira icyizere ni kimwe najya navuze byo kugira ubucucu, Because a stupid person always thinks in a negative way. kuko umuntu w'umupfapfa buri gihe atekereza mu nzira iganisha ahantu habi, I can't make it. akavuga ngo ntabwo nabishobora. I already know that I will not make it. nari mbizi ntabwo nabishobora biriya, I know myself. ndabizi ubwanjye. Who told you that everybody should succeed? ninde wakubwiye ko buri wese agomba kubitsinda? Who told you that everybody should reach and finish or achieve what he has started? ninde wakubwiye ko umuntu agomba kugera ku byo yagambiriye? When I look at even in my family, niyo ndeye mu muryango wacu, I don't see anybody who has achieved something. nta muntu mbona rwose wagize icyo ageraho. So, who is telling you that I am going to achieve it? ninde se ukubwira ngo njyewe nzagera ku byo ngomba kugeraho? Some are being created not to achieve, and some are being created to achieve. bamwe baremwe kugira ngo bagere kuri byinshi, abandi baremwe He's kugira ngo talking about batagire icyo bageraho. himself. arimo kwivuga ubwe. It is like someone else speaking in him. ni nk'umuntu uri kwibwira, You are nothing. ukavuga uti ntacyo ndi You cyo, will go nowhere. ntaho nzagera, You are good for nothing. nta cyiza wageraho. Sometimes it is something that you got through a professor or a teacher when you were in school. He was always telling you that you are ushobora kuba warabikuye ku mwarimu you are not wakwigishije, smart. You are not clever. You don't know anything. akajya And who akubwira told ati you to come in nta class? bwenge uzi, uri igicucu, niba wabwiye ngo uzaze kwiga You hano, don't have a brain. ukavuga ati nta And you will do bwonko nothing. ugira, ntacyo uzi.
So because maybe of that, kubera impamvu y'ibyo you are now living in such a kind of life. ugatangira kuba mu buzima bwo kwisuzugura no kwitesha agaciro. God called Gideon, Imana ihamagara Gideyoni, a mighty warrior, intwari ku rugamba, and he said, how can I save Israel from his nigute enemies nabasha gucungura Isirayeli when I am the youngest of my family? kandi ari jye muhererezi mu muryango wacu. Even when God called Jeremiah, n'igihe Imana yahamagaye Yeremiya, he said, I am just a child. yaravuga ngo ndi umwana. So humility Rero guca bugufi is not thinking little of yourself. ntabwo ari ukwitesha agaciro no It is not thinking less of your personality. ntabwo ari kutigirira icyizere cyangwa se So kwisuzuguza. humility is not the lack of the accurate view of yourself. Rero guca bugufi ntabwo ari ukutagira igitekerezo kizima kuri wowe ubwawe. Humility is not the lack of biblical image of yourself. Guca bugufi ntabwo ari uko wowe ubwawe utiha agaciro nk'ako biri iguha. Tell your neighbor you are born to overcome. Bwira mugenzi wawe uti Tell your neighbor you wavutse are kugira ngo born uneshe. to be a winner. Wavutse kugira ngo ube umuntu unesha. Tell your neighbor it is the will of God for you to overcome. Bwira mugenzi wawe uti ni ubushake bw'Imana ko biriya bintu binesha. Jesus Yesu did not die in vain. ntabwo yapfiriye ubusa. He died so that you and I, Nubwira ngo wowe nanjye we may become winners. duhinduka abatsinzi no kurushaho. So you are in the team of champions. Uri mu ikipe itsinda. We are in the team of people who can win in the morning, Uri mu win ikipe at itsinda mu noontime, gitondo, win in the evening, itsinda win saa during sita, the night, itsinda and nimugoroba, not get itsinda nijoro, tired of itsinda buri gihe. winning. Turi abatsinzi no kurushaho. So don't be surprised Rero ntugatungurwe because of what God is calling you for. n'icyo Imana iguhamagariye gukora, Because God is calling you to be able to testify every week. kuko Imana iguhamagariye guhamya buri cyumweru. Oh, you don't understand this. Ntabwo uri gusobanukirwa ibyo mvuze. I say it is the will of God. Navuze ngo ni ubushake bw'Imana. While you have this wonderful job, Ugifite ako kazi, kila mtu is running after that kind of job. buri wese urabizi ko ashaka ako kazi kawe. And one morning, you Igitondo are kimwe, telling the one who took in that job that I am leaving. ukabwira umuntu Say what? wakuzanye aho ngaho ngo You are ntavuyemo being ndagiye. paid $5,000. Urimo guhembwa amadolari $10,000. 5,000. Where will you get another job like that? None uyikuye mu kazi. Nihe uzakora kandi kazi nkaka? You are telling him, Ukamubwira uti you are not well informed. ntabwo ufite amakuru ahagije. I have already got another one better than this. Nabonye akandi ahandi hantu keza. It is the will of God Ni ubushake bw'Imana for you to testify nguhamye of the goodness of the Lord all the days of your life. ineza y'Uwiteka mu minsi yawe yo kubaho yose. David came to a point of understanding that Dawidi yageze ahantu abisobanukirwa. I am born a champion. Aravuga ati njyewe naremewe I kuba am umutsinzi. born to win. Naremewe I gutsinda. am born to overcome. Naremewe kunesha. God is looking at me. Imana irimo kundeba. He wants me to represent him in his dimension. Irashaka ko yihagararira mu And bana every bwayo. time I win and I overcome, Buri gihe ubwo baje kunesha no gutsinda, God is feeling that at least I have a child, I have Imana a son, yumva I have a yishimye, daughter. iravuga ati nibura basi mfite umwana umuhagarariye neza. It is not the will of God Ntabwo ari ubushake bw'Imana for you to lose. ko utsindwa. It is not the will of God Ntabwo ari ubushake bw'Imana for you to continue losing. wowe gukomeza kuneshwa. The will of God Ubushake bw'Imana is that you may overcome. ni ukugira ngo uneshe. That's why David said, Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo I will not die. ntabwo nzapfa, I shall live nzarama to testify kugira ngo the works of mpamirize the Lord. imirimo in y'Uwiteka my life. yakoze mu buzima Why bwanjye. should you live if you don't have testimonies? Kuki ushatse kubaho kandi udafite Why ubuhamya? living if you cannot experience the glory of God? Kuki ushaka kubaho kandi ushaka kubona ubwiza bw'Imana Why mu buzima bwawe? living if you don't have anything to tell people about your God? Kuki ushaka kubaho kandi udashaka kubwira Imana abantu I bawe? say from today, Navuze ngo guhera uyu munsi Christianity bakristo will not continue to be a story in your life. ntabwo tuzakomeza kuba amateka mu buzima bwawe. Christianity Ubukristo will not continue to be theories in your life. ntibizakomeza kuba teori mu buzima bwawe. Christianity
shall be a personal experience in your life with Jesus Christ. bizahinduka ubuzima bwawe bwa buri From munsi today, guhera uyu munsi God is ceasing to be the God of crowd, but He will be your personal God. imana iretse kuba imana y'imbaga nyinshi iba imana yawe ku giti cyawe Because you are born to overcome. kubera ko waremwe kugira ngo uneshe You are born to overcome. waremewe kunesha. La science nous dit, siyanse iratubwira ngo pour qu'il y ait la fécondation, kugira ngo habeho gusama cyangwa guhura ku quand intanga un y'ingabo homme n'ingore, libère les spermatozoïdes, iyo umugabo arekuye intanga y'ingabo il y a au moins 400 millions en course. ngo ashobora kurekura intanga miliyoni 400 400 millions de spermatozoïdes en course. akarekura intanga miliyoni 400 ako kanya En train de courir zirimo kwiruka zisiganwa pour aller atteindre kugira ngo l'ovaire. zigere ku igi ry'umugore. 400 millions miliyoni 400 dans la course ziri mu irushanwa pour aller perforer la carapace de l'ovocyte. kugira ngo zigende zipfumure Mais un igifunika cya ovocyte. seulement Ariko- doit atteindre. intanga imwe gusa niyo ibasha kugera, Et la même science kandi iyo siyanse nous dit que pour qu'il y ait garçon, ikabwira ngo kugira ngo havuke il faut umuhungu X et Y, le chromosome X et Y. hakenewe utunyabuzima Pour qu'il y ait X na fille, Y. il faut chromosome XX. noneho kugira ngo umukobwa avuke hakenewe X na X. Donc nous avons dans la course rero dufite muri iryo siganwa 400 millions miliyoni 400 chromosomes z'utunyabuzima XX, XY. XY. C'est celles qui veulent devenir des garçons et celles qui veulent devenir des filles. harimo abashaka kuba abahungu n'abashaka kuba abakobwa Ils sont en train de courir. barimo kurushanwa no Mais kwiruka, sur les 400 millions, ariko muri miliyoni un seul 400 seulement intanga imwe doit gusa perforer l'ovocyte. niyo igenda igapfumura Et igifunika cya celui qui ovocyte. perfore ubashe gupfumura deviendra F. niwe uhindukiye igi. Ma soeur, tu sais que si tu es ici, urabizi ni kuba uri hano tu étais dans cette course-là, nawe wabaye muri iryo rushanwa, au Wavuye milieu kure de mbese. XX comme toi, hari n'izindi X au milieu nk'izawe de Y et X comme ku les garçons bahungu là que X tu vois. Y zari zihari nk'izawe, Mais tu les as bâtis tous. ariko waravudutse uragenda ugerayo Tu les as vaincus tous. bose urabanesha. Alors, si tu as gagné contre 400 millions, niyo wabashije kugenda ugasiga miliyoni quelle est la 400, chose qui peut te stopper sur cette ni iki terre? cyaguhagarika hano kuri iyi si? Quelle est la personne qui peut te stopper sur cette ni terre? uwuhe muntu waguhagarika kuri iyi si? J'ai dit ceci. Ndavuga Si nti, tu as gagné contre 400 millions, niba warabashije gusiga no kunesha miliyoni 400, 10 000 tomberont à ton côté. ibihumbi 10 bizagwa ku 1000 ruhande rumwe, tomberont à ta droite. ibindi igihumbi bicaye Tu mu ne bigo seras ku buryo pas bwawe atteint. ntacyo Parce uzaba, que tu es appelé à vaincre. kubera ko wahamagariwe kunesha Comme tu avais vaincu nk'uko wanesheje dès le début de ta conception, guhera mu gusamwa tu vas kwawe, continuer à vaincre. uzakomeza Tu uneshe. vaincras le lundi. uzanesha ku wa Tu mbere, vaincras le mardi. uneshe ku wa Tu kabiri, vaincras le mercredi. uneshe ku wa gatatu, Tu vaincras le jeudi. uneshe ku wa Tu kane, vaincras le vendredi. uneshe ku wa Tu gatanu, vaincras le samedi. uneshe ku wa Tu gatandatu, vaincras le dimanche. uneshe ku Tu cyumweru, vaincras au mois de janvier. uneshe mu kwa Le mbere, mois de mars, tu mu kwa gagneras. gatatu uneshe, Le mois de février, tu gagneras. Mu kwa kabiri uneshe. Le mois d'avril, tu gagneras. Mu kwa kane Le mois de uneshe. mai, tu deviendras champion. Mu kwa gatanu Le mois de uneshe. juin, tu vas témoigner. Mu kwa gatandatu Le mois de uzahamya. juillet, tu vas jubiler. Mu kwa kane Le mois uzagira d'août, umunsi tu mukuru. vas sauter de joie. Uzasimbuka Le mois de umunezero mu kwa septembre, munani. tu vas crier aux Mu kwa âmes. cyenda Le mois uzasimbuka d'octobre, tu vas umunezero. dire mon Dieu est Mu kwa vivant. cumi uzavuga uti Le Imana mois de nizima. novembre, tu vas dire Mu j'ai kwa un cumi grand Dieu. n'akumwe uvuga uti Et mfite le Imana mois nzima. de décembre, Mu kwa cumi n'abiri les gens vont ouvrir leur bouche, ils vont te regarder avec étonnement, ils vont dire oh, mukomoza Il a un abantu Dieu. bazakureba bavuga ngo oh, il a un afite Dieu. Imana, Il a un Dieu. afite Imana, Il a un Dieu. afite Imana, Nous avons un Dieu dufite qui Imana nous a envoyés sur cette terre yatwohereje kuri iyi si pour vaincre. kugira ngo tuneshe. Il nous a rendus capables yaradushoboje de vaincre
tunesha Lorsque nous étions encore juste des chromosomes faibles, tukiri intanga nous avons gagné. twaranesheje. À combien plus forte raison ibirenzeho noneho maintenant où nous avons le champion des champions à uyu nous, munsi dufite umutware maintenant w'abatware où muri nous twebwe, avons les tenants du titre de toutes les générations, wa wundi wanesheje isi c'est lui yose, qui a dépouillé les dominations, wa wundi watwaye imbaraga c'est lui z'amasatani, qui a dépouillé les principautés, wa wundi wambaye c'est imbaraga lui qui a dépouillé les abatware mu autorités, kirere, c'est lui qui a vaincu le diable, wa wundi wanesheje c'est lui qui a satani, vaincu la malédiction, wa wundi wanesheje c'est lui qui a ubuvumo, vaincu les barrières et les blocages. wa wundi wanesheje À ibizitizi combien zose plus forte n'ibizitiza raison bikwiye kurenzaho que nous vivons avec celui qu'on appelle Jésus-Christ de niba Nazareth. tubana na wa wundi witwa Yesu, En son nom, mu izina rye ta vie doit changer. ubuzima bwawe bugomba guhinduka. En son nom, Mu izina rye si ta vie ne pouvait pas changer niba ubuzima budahindutse à cause de ton nom, kubera izina à ryawe, cause de ta famille, kubera umuryango si wawe, ça ne pouvait pas changer à cause de ton père, niba ritarahindutse kubera si papa ça ne wawe, pouvait pas changer à cause de la classe où tu es parti, niba si ça ne bitarahindutse kubera pouvait aho pas wanyuze, changer à cause du quartier dans lequel tu as niba grandi, bitarahindutse kubera aho wakuriye, j'ai dit ceci, ndavuze ngo en Jésus-Christ, muri Yesu ta vie ne sera pas monotone. ubuzima buzahinduka, Tu changeras le matin, uzahinduka mu gitondo, tu changeras à midi, uhinduke saa sita, demain, ejo, après-demain, nyuma y'ejo, un mois plus tard, ukwezi gutambutse, une année plus tard, umwaka utaha, quand le Seigneur mu mwami nous fera grâce imana itugiriye de nous ubuntu retrouver tuya guhura dans ces pays hano hantu mu gihugu ou ailleurs, cyangwa ahandi tu ne hanze, seras pas la même personne. ntabwo uzaba ukiri wa wundi, J'ai dit que tu ne seras pas la même navuze personne. ngo ntabwo uzaba ukiri wa Parce wundi, que la gloire de Dieu est en train de se kubera lever ko sur ubwiza toi. bw'imana buzaba buri kuri wowe, Parce que la Shekinah de Dieu est en train de se kubera ko lever sur icyubahiro toi. cy'imana kizaba kiri kuri wowe, Et ta vie ne restera pas la même. kandi ubuzima bwawe ntibuzajya kumera nk'uko bwabaye Parce que tu ukundi, es appelé à de grandes choses. imana izaba igomba gukomera. Reçois cette grâce-là dans le nom de Jésus. Akira ubwo buntu mu izina rya Yesu, Reçois cette grâce-là dans le nom de akira ubwo Jésus. buntu mu izina rya Yesu, Reçois cette grâce-là dans le nom de Jésus. akira ubwo buntu mu izina rya Yesu, Reçois cette capacité-là dans le nom de Jésus. akira ubwo bushobozi mu izina rya Yesu. C'est pour ça que le Seigneur Niyo mpamvu umwami Imana nous envoie ces messages atwoherereje iri jambo pour nous préparer. kugira ngo dutegure, Il nous enseigne à être humbles atwigishije guca bugufi pour nous préparer. kugira ngo dutegure, Parce que tu vas vivre dans les conditions que je n'avais jamais vécues avant. kuko uzaba mu bihe utigeze ubamo na rimwe mbere yaho. Peut-être tu es connu dans ton quartier, Ushobora kuba utazwi mwaho là où utuye, tu as grandi. aho wakuriye, Des fois les gens parlent de toi. hari igihe abantu bakuvuga Des fois ils se moquent de toi. bakaguseka bakakwenda, Ils disent, ariko tu es né ici, wavukiye aha, tu as grandi ici, wakuriye hano, tu es allé à l'école seulement ici, wagiye ku ishuri aha ngaha, tu t'es marié seulement dans ces quartiers, warongoreye hano muri aka tu gace, as eu des enfants seulement dans ces quartiers. wabyariye muri aka gace, Ils disent qu'on va t'enterrer seulement dans ces quartiers. bakakubwira ngo tuzaguhamba n'aha Je ngaha. dis non à cela dans le Nabuze nom ngo de Jésus. oya oya mu izina rya Je dis Yesu, non à cela dans le nom de nabuze Jésus. oya mu izina rya Yesu. Aujourd'hui, Jésus brise ses limitations. Uyu munsi nkuyeho izo nzitizi, Jésus ouvre des portes. Yesu yafunguye imiryango, Jésus ouvre des portes. Yesu afunguye imiryango Par la grâce qu'il t'a donnée. kubwo buntu yaguhaye, Par l'exercice de la grâce qu'il t'a kubera donnée. kugirwa neza nawe mu buntu Que les bwe, portes s'ouvrent dans ta vie. imiryango ikinguke mu buzima Les bwawe, portes s'ouvrent dans ta vie. imiryango ikinguke mu buzima bwawe, L'Éternel t'amène à t'asseoir à table avec les grands. maze uwiteka utware kujyana n'abakomeye. Pourquoi tu dois t'asseoir à table avec les grands? Kuki ugomba kugira ngo abantu bakomeye mu buzima Pourquoi bwawe? tu dois t'asseoir à table avec les grands? Kuki ugomba kujyana n'abakomeye? Si tu es déjà en mesure Niba ushoboye de t'asseoir kwicarana dans la présence de Dieu, n'Imana, de celui qui est le roi des rois, wa wundi mwami de w'abantu, celui qui est le Seigneur des seigneurs, umwami umutware à w'abatware, cause de Jésus-Christ, ku bwa Yesu tu as eu l'accès wabashije kubona inzira pour entrer ngo winjire dans le sein des saints, ahera ahera, pour entrer kugira ngo dans winjire la présence du Très-Haut. mu kuboko k'Uwiteka. Qui est l'homme de ce monde Ninde muntu muri iyi si pour te fermer la porte? kugira ngo ukingire umuryango? Qui est l'homme de ce monde Ninde muntu muri iyi si pour te fermer l'accès? yakuzibira Qui est inzira? l'homme de ce monde Ninde muntu muri iyi si pour dire que tu ne passeras pas? yakubwira ngo ntagutambuka? Jésus a brisé les barrières. Yesu yakuyeho imbibi, Jésus a déchiré les rideaux. Yesu yakuyeho rido, Jésus a ouvert les portes. Yesu yakinguye umuryango. Et tu as droit Ufite uburenganzira de pouvoir bwo entrer kwinjira pour célébrer kugira ngo uhimbaze les merveilles de l'éternel. uhimbaze ubwiza bw'Uwiteka.
Raison pour laquelle, niyo mpamvu dans le nom de mu Jésus, izina rya yesu ta vie ubuzima bwawe ne restera plus jamais la même. ntibuzongera kuba ukundi. Raison pour laquelle niyo mpamvu tu vas changer. ugomba guhinduka. Ta femme va changer. ubuzima buzahinduka. Ton mari va changer. umugabo wahinduke. Tes enfants vont changer. abana bawe bahinduke. Ton travail va changer. akazi kawe gahinduke. Ton business va changer. itorero ryawe rihinduke. Cette église va changer. itorero rizahinduka. Ta destinée va changer. ikibazo cyawe kizahinduka. Parce que Jésus t'appelle à cette kubera ko vie. yesu nawe waguhamagarira. Qu'il en soit ainsi dans le nom de Jésus. bimere gutyo mu izina rya yesu. Qu'il en soit ainsi dans le nom de Jésus. bimere bityo mu izina rya yesu. Qu'il en soit ainsi dans le nom de Jésus. bimere bityo mu izina rya yesu. kuririmba iyi ndirimbo. Sing it with all your heart. uyiririmbe n'umutima wawe wose. Emmanuel means God in the presence of his people. Emmanuel birasobanura ngo Imana iri kumwe n'abantu bayo. When Emmanuel is there, iyo Emmanuel ahari, that timidity must go. ayo masoni akwiye kuhava. That shyness must go. uko gutinya tinya bikwiye kuvaho. When Emmanuel is there, iyo Emmanuel ahari, you will not be a doormat for people. ntabwo uzahinduka insina ngufi ku bantu. When Emmanuel is there, iyo Emmanuel ahari, that complex will disappear. uko kwisuzugura kuzavaho. When Emmanuel is there, iyo Emmanuel ahari, he is not there to degrade you. ntabwo uri aho ngaho wicuza. He is not there to put you down, ntabwo ari aho ngaho agusubize hasi, but to promote you. ahubwo ashaka kuzamura. When Emmanuel is there, iyo Emmanuel ahari, is to help you to overcome, kugira ngo agufashe kunesha, to be a champion. kugira ngo ube umutsinzi. When Emmanuel is there, iyo Emmanuel ahari, you will live the true humility. uzabaho ubuzima buciye bugufi koko. When Emmanuel is there, iyo Emmanuel ahari, healing is possible. byose birashoboka. Deliverance is possible. byose birashoboka. Curses can be cast away. imivumo izakurwaho. When Emmanuel is there, iyo Emmanuel ahari, that disease in your body must disappear. iyo ndwara mu mubiri wawe ikwiye kuvaho. When Emmanuel is iyo there, Emmanuel ahari, limitation must be broken. inzitizi zizavaho. Hallelujah.
Shikatakaka. Orobobobo. Yandabelele. Eketekeke. Shikatakaka. Okokoko. Nerebelele. Shikatakaka. Okobosete. Shikatakaka. Orobobobo. Mandorelele. Shikatakakareke. Shikatakakareke. Orobobobo. Shakatakakaraka. Rekete sakatakaka. Orobobobo. Yeketekeke. Sherelele. Orobobobo. Shikatakaka. Orobo. Show up. Show up, Lord. Manifest your glory. You are God. You can do anything. You can fulfill anything. Nothing is impossible to you. Jehovah. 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 Visit your people. Manifest your glory. In the name of Jesus. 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 Rokobo shaka. Randara baba baba. Roko toko. Rakata. Jesus, manifest your glory. Amen. Oh, il est là. ari hano, Il est là. ari hano, Emmanuel est là. ari hano. Emmanuel, Emmanuel est là. Emmanuel ari hano. C'est médecin-là qui a dit Ni wa wundi wavuze ati, que tu ne peux pas avoir des enfants. wa wundi wavuze ngo ntabwo ushobora kubyara. Il s'est trompé. Yaribeshye. Emmanuel est là. Emmanuel ari hano, Emmanuel est là. Emmanuel ari hano. Cet oncle-là qui a dit Wa wundi wakubwiye ngo que tu n'iras nulle part. ngo ntawe uzigeza. Cette tante-là qui a dit. C'est papa-là qui a dit Nyogosenge wakubwiye ngo que tu n'iras nulle part. ngo ntawe uzagera. Il s'est trompé. Yaribeshye. Il s'est trompé. Yaribeshye. Emmanuel est là. Emmanuel arahari. Emmanuel est là. Emmanuel arahari. Ce médecin-là qui t'a dit Uwo muganga wakubwiye ngo que cette maladie-là iyo ndwara ne peut pas se terminer. ngo ntabwo izakira. Il s'est trompé. Yaribeshye. Emmanuel Emmanuel est en train de te guérir. arimo gukiza. Emmanuel est Emmanuel en train de briser les chaînes. arimo gucagura imigozi. Emmanuel est Emmanuel en train de briser les arimo liens. gukuraho imigozi. Emmanuel Emmanuel annule les malédictions. arimo gukira. Oh, Emmanuel. Emmanuel Emmanuel est en train d'ouvrir cette porte-là pour toi. arimo gukingurira umuryango. Emmanuel Il est en train de te connecter au grand. arimo kuguhuza n'abakomeye. Tu ne vas pas finir ces 40 jours sans témoignage. Uzarangiza iminsi 40 ufite ubuhamya. Tu ne vas pas finir ces 40 jours sans un témoignage vivant. Uzarangiza iminsi 40 n'ubuhamya Oh, buzima. Emmanuel amène un témoignage dans ta vie. Emmanuel azanye ubuhamya mu buzima bwawe. Emmanuel amène des signes dans ta vie. Emmanuel azanye ubuhamya mu buzima bwawe. Emmanuel amène un prodige dans ta azanye vie. ibitangaza mu buzima bwawe. Oh, reçois-le dans le nom de Jésus. cyakire mu izina rya Yesu. Recevons cela dans le nom de Jésus. akira ibyo bitangaza mu izina rya Yesu. Recevons la grâce de Dieu dans le akira nom ubuntu de Jésus. bw'Imana mu izina rya Yesu. Recevons la faveur de Dieu dans le nom de akira Jésus. ijambo ry'Imana mu buzima bwa Yesu. Recevez la foi du Très-Haut dans le nom de Jésus. akira kugezerwa n'Imana mu izina rya Yesu.
Les liens sont en train de tomber. iminyururu irimo gucikagurika, Les chaînes sont en train de tomber. imigozi irimo gucikagurika, Les maladies sont en train de disparaître. indwara zirimo gukira zigenda. Le cancer n'a pas de place dans ton corps. Kanseri ntabwo ifite umwanya mu buzima bwawe. L'hypertension, l'hypotension n'ont pas de place dans ton corps. Umurindi w'amaraso ntabwo ufite Cet ulcère-là n'a pas de place dans ton corps. icyo gifu urwaye ntabwo gifite umwanya mu buzima bwawe. Cet ulcère d'estomac n'a pas de place dans ton corps. icyo gifu urwaye ntabwo gifite umwanya mu Les buzima bwawe. hémorroïdes-là n'ont pas de place dans ton corps. yewe ntabwo urwaye ntabwo ufite umwanya mu buzima Ces bwawe. douleurs-là n'ont pas de place dans ton corps. ubwo bubabare ntabwo bukwiye kuba mu mubiri wawe. Ces cauchemars-là n'ont pas de place dans ton corps. izo nzozi mbi za nijoro ntizikwiye kuba mu buzima Ces bwawe. malédictions-là n'ont pas de place dans ton corps. ubuvumo ntabwo bukwiye kuba mu buzima bwawe. Ces chômages-là n'ont pas de place dans ton corps. ubushomeri ntabwo bukwiye kuba mu buzima bwawe. Ce célibat-là n'a pas de place dans ton corps. no kutinda gushaka ntabwo bukwiye kuba mu buzima bwawe. Cette perte-là n'a pas de place dans ton corps. icyo kibazo ntabwo bukwiye kuba mu buzima bwawe. L'échec n'est pas ta portion. akira umugabane wawe. Parce que Emmanuel est là. kubera ko Emmanuel ari hano. Ta vie ne va plus continuer en ubuzima rond. bwawe ntuzajya kumera nk'uko wari Ta vie umeze. ne va pas continuer à tourner en ubuzima rond. bwawe ntuzajya gukomeza kuzenguruka Ta ahantu vie ne va hamwe. pas continuer en cercle. ubuzima bwawe ntuzajya gukomeza kuba uruziga. Le breakthrough est là. La ugomba percée est là. kugenda nk'umurongo Dans le nom de Jésus. mu izina rya Yesu. Parce que Emmanuel est là. kubera ko Emmanuel ari hano. Ta famille est en train d'être sauvée. umuryango wari guhindurwa. Parce que Emmanuel est là. kubera ko Emmanuel ahari. Ton mari est en train d'être sauvé. umugabo warimo guhinduka. Parce que Emmanuel est là. kubera ko Emmanuel ahari. Ta femme est en train d'être sauvée. umugore warimo gukizwa. Parce que Emmanuel est là. kubera Emmanuel ahari. Plus rien ne sera comme avant. ntabwo bizongera kumera nk'uko byari bimeze. Dans le nom de Jésus. mu izina rya Yesu. Je suis en train de voir ndimo kubona un soleil très fort. izuba ricanye cyane. Nous sommes le soir, mais je suis en train de voir un soleil très fort. burije ariko ndimo kubona izuba. Il y a un soleil très fort en ces lieux. izuba ricanye cyane. Il y a un soleil très très fort en ces lieux. hari izuba ricanye cyane. Ce n'est pas le soleil que tu as l'habitude de voir tous les jours. ntabwo ari rya zuba umenyereye kubona buri munsi. Ce n'est pas le soleil auquel tu es habitué. ntabwo ari rya zuba umenyereye kubona. Ce n'est pas ce soleil-là qui se lève le matin, qui se couche le soir. ntabwo ari rya rindi rirasa mu gitondo rikarenga C'est le nimugoroba. soleil de la justice. ni izuba ryo C'est le gukiranuka. soleil de la justice. ni izuba ryo gukiranuka. C'est le soleil de la justice. ni izuba ryo gukiranuka. Il s'est levé dans ta vie. rirazamutse mu buzima bwawe. Il s'est levé en ces lieux. rirarashe mu buzima bwawe. Les ténèbres sont en train de disparaître. umwijima uri kuvaho. Les ténèbres sont en train de disparaître. umwijima ukuweho. Il n'y aura plus de ténèbres dans ta vie. nta mwijima uzongera kuba mu buzima Il n'y aura bwawe. plus de ténèbres dans ta nta vie. mwijima mu buzima bwawe. Alléluia. Alléluia.